Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amena. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Turacyakomeza isengesho twatangiye muri za Zaburi. Uyu munsi tugeze kuri Zaburi ya 79, mudukubone 78. Iri sengesho nongereye nibutse abavandimwe baba baritangiriye hagati, ko kuwa kabiri no kuwa gatanu tugira isengesho ari Yezu wari dusabye, dusabira ibihugu byose, dusabira abantu bose, dusabira mbese ibintu binyuranye, kugira ngo dukomeze kuba abana b'urumuri. Uyu munsi rero tugiye gusenga dusabira abarwayi. Tuzajya dukomeza kugenda dusabira ibyiciro binyuranye by'abantu. Ndashima Imana iri kugenda iha abantu benshi gukurikira izi nyigisho, kabone nubwo twe twabonaga wenda batazazikunda, ariko abantu benshi bari kuzikunda kandi barazishimiye. Imana nihabwe icyubahiro, ikuzo ryayo riri kwaguka, kuko ari Imana itabeshya. Iyi Zaburi rero ni iya Asafu. Tugiye rero kuyisengeramo dusabira abarwayi banyuranye, indembe, abari mu bitaro, abadafite uburyo bwo kujya kwivuza, abarwaye indwara tuzi dushobora gusobanukirwa, abarwaye indwara zitazwi za zindi zijya kwa muganga zikitwa negatifu kandi umuntu ababara, abarwaye indwara zikira zihabwa umuti zigakira, cyangwa se abarwaye indwara zabaye kronike, ni ukuvuga za zindi zidakira, za kanseri, za diyabete, za hepatite, za hypertension, za n'izindi ndwara zinyuranye, sida, imbese indwara zidakira, umuntu arwara bikaba biba asima, ikaba ibaye mbese akaramata. Izo ndwara rero turazisengera, dusengera nizo zikira, ariko kandi mbese ibibabaza umubiri byose mu buryo bw'uburwayi, uyu munsi tugiye kubisengera. Muvandimwe mugenzi ugana mu ijuru, hari aho tugera nka kubwira ni uwuzi urwaye nawe utekereza ko arwaye ushaka gusabira, ujye utinyuka umusabire. Nanjye ndagufasha gusenga, ariko kandi tujye twibuka no gusenga dusabira abo tuzi, kugira ngo igihe Nyagasani yashubije isengesho ujye uvuga uti kuko nanjye isengesho nararikoze. Muvandimwe mugenzi ugana mu ijuru, Imana iratwumva twese iyo dushyize hamwe. Uko inyumva niko ikumva, ntugatekereze ko ari Louise uzagusengera kugira ngo bigende byumvikane, ahubwo uzajye utekereza yuko nawe ufite uruhare ku isengesho. Imana rero iguhe umugisha mugenzi ugana mu ijuru, maze ukomeze ku mavi, kuko Imana yacu ari Imana yumva gusenga. Mana, abanyamahanga barakurengereye, bahumanije ingoro yawe ntagatifu, Yeruzaremu bayihindura amatongo. Imirambo y'abagiranabi y'abagaragu bawe bayigaburiye ibisiga byo mu kirere, imibiri y'abayoboke bawe bayigaburira inyamaswa zo ku gasozi. Amaraso yabo bayamennye nk'umuvu w'amaraso mu mpande zose za Yeruzaremu, kandi nta wasigaye ngo abahambe. Abaturanyi bacu baradutuka, twahindutse insuzugurwa mu badukikije. Mbese Uhoraho uzarakara na ryari? Ishyari ryawe se rizakomeza rigurumane nk'umuriro? Ahubwo curira uburakari bwawe kuri ariya mahanga atakuzi, no kuri biriya bihugu bitakwiyambaza, kuko bariye Yakobo umuryango wawe, bakayogoza umutungo we. Ntuduhore ibicumuro by'abasekuruza bacu, udusanganize bwangu impuhwe zawe, kuko tugeze ahaga. Dutabare Mana y'agakiza kacu, ugiriye ikuzo ry'izina ryawe. Turokore maze utubabarire ibyaha byacu, ugiriye izina ryawe. Ni iki cyatuma amahanga avuga ngo mbese Imana yabo iba hehe? Nibamenye natwe tubyirebere, nibabimenye natwe tubyirebere,
ko uhorera amaraso y'abagaragu bawe. Wumva n'impuhwe amagambo y'ababoshye, wowe ufite ubushobozi, umenye ubuzima bw'abaciriwe urwo gupfa. Nyagasani, inabi wagiriwe n'abaturanyi bacu urayikube karindwi, ibashegeshe umutima. Naho twebwe umuryango wawe ubushyo wiragiriye, tuzakuririmbira ibisingizo iteka mu mbyaro zose, twamamaza ikuzo ryawe. Amina. Mana yacu, Mana y'amahoro, n'ukuri turashimye kubw'amagambo ari muri iyi zaburi. Aya magambo yose arakomeye, rimwe na rimwe ndetse arenze imivugire yacu. Hari ubwo tuba tudashobora gutinyuka kuyakubwira uko zaburi yavuga, cyangwa uko umuririmbyi wa zaburi yayasengeyemo, ariko kandi mu mitima yacu asobetse atyo ndetse arenze ayo. Uhoraho, Mana y'amahoro, tubabarire, uduhe guhuza imvugo n'ingiro, ibiri ku munwa aba ari nabyo biba biri ku mutima. Ndakwinginze kugira ngo udukize uburyarya, udukize ikindi cyose cyatuma tuba babi. Mana nziza, rero iyi zaburi tuyisengeyemo tukwereka abarwayi kugira ngo ubakoreho maze ubakize. Abarwaye indwara zoroshye n'izikomeye, abarwaye indwara zikira n'izidakira, abarwaye indwara zizwi n'izitazwi, abo bose ndabasengeye. Mana ndabasengeye mu izina rya Yesu kugira ngo ubakize. Yesu, waratubwiye ngo icyose tuzasaba Data cyose mu izina ryawe tuzagihabwa. Natwe rero hamwe n'iyi zaburi ya 79, amagambo yayo yose turayafashe tuyagiza yacu, dushimira Imana yatubaye hafi ikadukiza ibyari bituremereye, ariko kandi tunayereka abarwayi bacu kugira ngo ibakize. Twumve Nyagasani Yesu, twumve Mana Data. Amaso yacu tuyahanze Imana, kugeza igihe zatugirira impuhwe. Tuguhanze amaso Nyagasani, kuko tuzi neza yuko agakiza kacu no gucungurwa kwacu ari we bikomokaho. Impuhwe zawe z'igisagirane zaturonkeye ubugingo bw'iteka, Nyagasani Yezu. Niyo mpamvu tuzi imbere yawe, tuguhanze amaso kandi twizeye imbabazi zawe. Utwumve Nyagasani Yezu, maze udukirize kuri umubyeyi wacu. Tuguhanze amaso Nyagasani, tubabarire. Tubabarire kuko turi babi, utubabarire ibicumuro byacu byose. Tubabarire kubw'intege nkeya dukomeje kugenda tugaragaza mu buzima bwacu bwa buri munsi, kandi utubabarire ko twagutereranye ndetse tukaba mu bakugambanira, kandi waratugiriye neza. None rero tuguhanze amaso ku bushake bwawe, utubabarire. Tuguhanze amaso Nyagasani, tubabarire. Mana, tukweretse abarwayi bose kugira ngo waramburire ikiganza cyawe gikiza, maze ubakize ibibatsikamiye. Umubiri urwaye nta mahoro uba ufite. Ndasabira abaryamye bari mu buriri badashobora no guhaguruka, ndasabira abakurikiriza iyi audio bazikurikira mu buriri cyangwa se mu tugare cyangwa se ahandi hose
hari bari bitewe n'umubabaro bafite. Mana nziza rero, abo bose ndabakweretse kandi musaba umugisha kugira ngo bagenderere maze ubakize imibabaro yose, baguhindukirire bagusingize. Tuguhanze amaso nyagasani bavandimwe bagenzi tugana mu ijuru, hari abarwayi tuzi amazina n'abo tutazi, hari abo twibuka n'abo tutibuka, hari abo dusabira n'abo tutajya twibuka gusabira. Abo bose rero duhanze amaso nyagasani kugira ngo abakize, ari abakunzi bacu, ari abanzi bacu, inshuti n'imiryango y'inshuti ndetse n'imiryango y'abanzi bacu bose uyu munsi turabasabiye. Ijambo ry'Imana ritubwira gusabira abatwanga, kandi gukunda abatwanga no gusabira abadutoteza. Turabasabiye rero abatwanga n'abadutoteza, ariko tugira ngo Imana yacu yumve gusenga kwacu maze ikize abarwayi tuzi. Reka rero dusengere abarwayi tuzi ndetse n'abo tutazi, abarwaye indwara zoroheje ndetse n'abarwaye indwara zikomeye. Reka tubanze abo tuzi. Nyagasani Yesu, turakwereka kandi abarwayi, abababaye ariko twe tutazi. Tutazi ko bababara, tutazi, tutigeze tubona, ariko kubera ko ari abantu turabasabiye. Dusabire abarwayi tutazi. Yesu. Turasabira kandi abafite indwara zikomeye, za ndwara zidakira. Tubasabire kandi hari abo tuzi, tubereke muganga uruta abandi baganga bose, maze abakize. Akira abo barwayi nyagasani Yesu, kandi ubahumurize. Yesu. Yesu mwiza, turakwereka abarwayi bafite indwara zoroheje, za zindi twe twita ko zoroheje ariko kandi barababara. Nabo rero ntibite ku magambo y'umubiri wabo ubababaza, ahubwo bite ku mpuhwe zawe, maze bagusingirize mu burwayi bafite. Dusabire abafite indwara zoroheje, rimwe na rimwe ndetse twita ngo ni zoroheje kandi wenda nazo zikomeye. Abo rero tubasabire. Yesu. Yesu.
yezu mwiza tukweretse kandi abarwayi batagira uko bivuza kubera ubukene turakwerekana abarwayi bihebye bakaba batabasha kwivuza kubera kwiheba abarwayi bose batagera kwa muganga abo abaganga basezereye babwira bati no gutegereza isaha ya nyuma abo ngabo turabasengiye muri aka kanya ari abaryamye ari ababasha kubyuka ari ababasha kugendagenda n'abandi bakiri habi cyane cyangwa se n'abari muri koma abo ngabo turabasabiye mwami muzima Yesu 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 Mwami mwiza ntabwo twasabira abarwayi twirengagije abaganga turasabira abaganga kugira ngo bahe ubwenge bukwiriye ndetse n'urukundo rukomeye maze babashe kwitangira abarwayi abaganga bose nyagasani Yesu bahe umugisha ubahere umugisha ubwitange bafite kandi ubahere umugisha ingo zabo n'ibyabo byose kwera ko umurimo bitangiye ari umurimo ukomeye wo kwitangira abantu ubibutse ko badakorera umushahara kurusha uko bakorera ibihembo bizahoraho iteka abaganga bose bagenderere nyagasani Yesu kandi ubahe umugisha Yesu Mana nziza mana y'amahoro tukwiretse kandi n'abarwaza Yesu kurwaza biravuna kandi birababaza cyane cyane kurwaza ubona ko adateze gukira twongerere icyizere mwami muzima kandi abarwaza ubahe gukomera ubahe kwihangana no kukureberaho buri gihe bajye bibuka kugusenga no kugushimira mu mwanya w'abarwayi babo kuko abarwayi nubwo baba batabasha guhaguruka cyangwa kuvuga ariko abo bavandimwe babasha guhaguruka no kugenda no kuvuga abo ngabo bajye bajya mu kigwi cy'abo barwaje twumve nyagasani Yesu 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 mwiza tukweretse kandi natwe ubwacu ibyifuzo binyuranye dufite mu burwayi bunyuranye dufite uburwayi bunyuranye ababyeyi bacu abavandimwe n'inshuti bafite ibyo tuvuze n'ibyo tutavuze byose turabisengeye mwami mwiza rero ndakwingenze kugira ngo ibyo tuvuze muri aka kanya bisange babarwayi bose bigira icyo bikora maze abarwayi bakire abaganga biyongere kandi barusheho kugira impuhwe abarwaza barusheho kugira urukundo rwo kwitangira abarwayi babo maze koko twese dufatanyirije hamwe tugushimire muri byose ukora shimirwa nyagasani Yesu shimirwa mana data muvandimwe mugenzi ugana mu ijoro iri sengesho dutuye uyu munsi ushobora kubuze n'abandi barwayi
utasengeye muri risengesho cyangwa se ushobora no kuvuga uti ngewe abarwayi nzingiye kubaharira kubavugira rozari ibyo biri buze guterwa n'umwanya wenda we waba ufite ariko ni byiza ko dukora inshingano yacu yo gusenga tukibishoboye Imana rero iduha umugisha kandi nongere mbibutse ko aya masengesho adahagarika rozari rozari nizere ko mutayiretse rozari kakabando k'iminsi gacibwa kure kare kagabikwa kure n'ukuri nimugakomereho tugira amahoro ya Kristo bikira Mariya utarasamanywe icyaha urajye udusabira twese abaguhungiyeho mwamikazi wa kibeho udusabire ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina